Hello, ndagushuje utarakora subscribe kuri iyi channel Ish TV Show. Ikore none ubu ujye ubona amakuru ari update kandi yizewe. Aho uyu munsi ngiye kubagezaho inkuru ya Nyakiso. Nyakiso, umukomediyani mwiza cyane mu Rwanda, ndetse afite abakunzi benshi benshi cyane kuri YouTube. Nyakiso akaba yafashwe n'inzego za leta. Nyakiso bikaba bivugwa yuko ubu ngubu ari muri kasho, bikaba byababaje abakunzi be, cyane cyane umuryango we ndetse nawe. Nyakiso akaba yasabye imbabazi yuko atari we yakoze ayo marorerwa. Nyakiso ubu ngubu akaba agiye kureka ubukomediyani, aho groupe ye yakoranaga ubu bagiye kuba bahagaritse gukina comedy kubera uyu musamariya witwaga Nyakiso ari muri gereza. Bikaba bivugwa yuko yasabye imbabazi nyinshi nyinshi, ariko bikaba iby'imfabusa, bakavuga ati: "Nyakiso, ugomba kujya muri gereza kuko iki cyaha wakoze ntikijya kibabarirwa." Nyakiso bakaba ubu ngubu tukaba dutegereje urubanza rwe ko ruzacibwa, cyangwa se niba arengana cyangwa se atarengana, byose bizamenyeshwa. Byose ni ukubikurikira kuri Ish TV Show. Wowe niba aribwo ukibona iyi channel, kora subscribe ndetse n'akazogera kugira ngo najya nsohora amakuru ujye uyabona uri uwa mbere.